Unde simți nu nariere rugos? Cum am izinat? Da toaletă la fiam. Acum se mănâncă cu carmo. Unde o cunoști nu aga gura? Cunoști nu nariere amabici. Asol. Desu mai ujies. Cunoști toaletă. Dar toaletă îndiri a genul. Nu toaletă. Gen dar bun zamabici. Asol. Toaletă. Eu am zis că îi toarete ani rubo se mianga ninda ni kuruhan iyo aigwam ani kuruhan rubo kwa jero no kwambutsira hello bidite se shiri ese akonje munda kukubona bakwita nde yabonda kukubona kenshi ariko ntabwo munsi nitwa Lizzy nitwa Lizzy akazina keza riri amakuru se rimeza wose none se njyewe banyita kwinu mu rugo nenshi mu rugo ni Kigali mu rugo ni Kigali none se ko nanjye ari Kigali ntabwo mbere abakobwa Kigali bameze nkawe zingutya se zawe ndabona sinzi bitwiri bitandaro bite se si Kigali abantu bose niko babambaye urumuro ko rero kusengera muri ADEPR se ndowa Kristo ndowa Kristo kuko mana yanjye rega nta muntu utari uwa Kristo twese turi aba Kristo Kwebwe turi beza ariko Imana yaduhaye urukundo idushyira mu mana ahubwo wowe uzahinduke reba nk'ibi bintu busutswe ndebe ibi ni ibiki bajyaho na maherena y'inka bebe wambonye ibi rero nibyo bigezwe n'amamvu nkubwira ngo kuramo ingutiya ukuremo imipira ukuremo bino bitambaro ze nkwerekanwe tujyane usuko nta kintu zo wowe kuramo ingutiya izi ngutiya ibi bipira wowe kuramo ipantaro ukuremo ibi byose tubice uhitege igitambaro kujyane gusenga reba nk'ibi ruba wisize ubu ko kujya ubona uru wa Kristo se ako Lilian usuko nta bwenge ufite uri ikigo ryo nta soni nari mfite mba mani utadusiga amabyo sanza bagushakire kandagira ukarabe ubanza ukarabe intara Sano arikandagira ukarabe amazi n'isabune ukarabe ukarabe naho ubundi umwanda wawe ugenda ubunza amabyi nta n'isoni wowe zana amazi utuki umukobwa azaba umusirimu ryari uretse ko nama tubaje gusa nzakujya kuva no mu gishanga nafite nicare rero nta mabyi mfite ariko nsana ngo ari ku muntu mukarande dukomoka ubuzukuri nicare hirya kabisa ubikunuka isaha ni ugenda usebya koko umustari muzima genda ubunza amabyanya habonye niho ari kwihangana kugira ngo ugasantere wakuramo ingutu ukuremo ibitambaro ze nkwereke mani uze wereka ahantu wowe yesa gusange ibyo bitambaro ingutu ya biki ibintu bidafatika ngo ino nkwereke wowe abantu babanya mu gikono baba bameze osuru umunyamwe ngomba mu mugi nakavuga ngomba mu mugi ngo ino nkwereke ujye ubiryaho ubakange nkwereke umugi busoza rero kugira izo ngutu yazaho ntabwo nakomeza kwicara nawe ute ntabwo nubwo nahinze kuteye gutyo mu kubona abantu bagenda gusa nta kibarimo gusa ni Imana itakurimo uguri mwiki kwebwe Imana yadusize amavuta iduha amahoro iduha n'ubwiza bwo mu mutima na buri wese arabibona ariko ndebe reka ahubwo nigendere oya nitanishe umva icara hano nawe ubu urashaka kugenda ukina biki reka nkubwire wowe wazanga guhindura ubuzima ibintu by'ingutiya ibintu by'ibitambaro ibintu utamenye reba ntagatiho nakabuje ubu se iyo Mana yakumariye iki ubundi wambwira ikintu kumariye wayikuyemo iki se reba ibi gutya n'ibiki wowe ngwino tugende nguhindura ubuzima ndakubwira nkomeje gutega amatwi ariko ndikumva tutari kujyana neza kandi buri bwo wasanga aho hantu wenda kunjyana ari hahandi barahara abasinzi b'abakobwa ab'abahungu ibirara abarara bambaye ubusa indaya mu mahoteli
njye byo ngibyo imana yarebigishije ahubwo nyegera nkwegereze Yesu gisange twembi dufatanyije masore ko imana itazakugirira neza ako ririyane wabikigwe ubu siyo mana uvuga izaguha makiyaje nziza izaguha ipantaro nziza rebe bigutya nabukoramo ubwo si ubwo urumva ibyari ibiki ehe ngakomeza mu mana zambwira niyo ngutimwe yagusaziyeho umva uzayiva maryari umva ngubwire ikintu kimwe utaruzi ndagiye yego kandi ndagusengera imana yo mwijuru inyumve izagufasha nawe ubifemo sorry bye tuzangere duhuse narubwo nakifuza guhura nawe Dada, my sister, nkuri ku imana impamvu ngo uhamagaye hano ni kugira ngo nkwereke umukobwa mwiza nakunze mwiza uri trebye w'umukristo w'umukristo ariko shimwa mana ntabwo icyubahiro nizere ko atari ba bakobwa ujye unzanira b'abanyamugi b'abakobwa bateye isoni njya ndeba ukuntu baba bambaye n'ubusa ako niba ari umukristo imana ishimwe cyane ndishimye sister ni umukobwa mwiza ufite umutima antuka vrema njye namukunze biri seri niyo mpamvu nshatse kukunyuzaho nka mushiki wanjye ariko kugira ngo ubyemere neza njye nkubwize verite eba narishaka kunipatia yanamayeho yamaye ku misiyo aransubongeza numva ukuntu aryoshye verite hacya mu verite usimbwira ute ko ngo ari umukristo nta mukobwa umurimo pe ni wa bien ukuri ku imana araryoshye yaransubongeje usuka mu byurisa apana kuvuga ngo ngo nibyawe ngo ngo nazanye ngo abantu ngo banywe amayoga ngo b'indaya ngo naturaguye mu mujyi ni musika wa muzuri wa bye usukuna ari ni fresh sana ni gafry bituma mukunda niyo mpamvu mimi nakwiye kukwambiye tuka vraiment ni fresh sana uri mukobwa n'utamukunda hacya mugu nta ndi mugure ndashaka kuri isi dada nukuri ku imana ibi byo mwaye byo gusenga muri iki gihe ntago wajya gukingirwa utarasogongera batanga avance yamaye avance so nimukugezaho ukamubona uzabona ni musika muzuri kandi yaransogongeje numva vrema twakora ubukwe bukomeye muri fami tense atuka vrema urakuba arakusumukoba ubanzikubwira ati nta kibazo ngo uno basimbure rero umukobwa uzabanza umuzane kuko noneho ndi kumva bibaye ibindi umuzane murebe mushime nyinsanga ari n'umukristo aramfasha nawe gusenga dusengere icyo kigeragezo mwahuye nacyo ni ukuvuga ngo uwo ni umuntu hamagara imiryango mutwerera amafaranga dukora umukobwa ntabwo akiri umukristo ndumva umutima unkutse pe ntabwo namwanga ntuziko namukunze ngaho umuzane nta kibazo uzi ko ntaryoshye yawa wa ntaryoshye umukobwa mwiza uri siri yari ni n'umukristo umukristo uri orijinali ariko yaransogongeje na nyine iri si cyabo tamu ni gafurayi sana kamusika kamuzuri sana hake kandi dada uriya mukobwa niyo akugira azabura nta mukobwa umurimo pe ndahebye noneho mva nuwe
amagara mama wawe tumusezereho ndabona ije kandi munda ndikumva meze nabi nzoka ziri kunya munda meze nabi wazikavugutira umuti se w'ino mva yakamwana uruka zigindu se bya nabi byo mwiro utangiye kuzana bya iyo iyo byita inko guhena mu bakwe kabisa bise nibi nzoka ziri kunya ngiye gutereta uvanze nibyo kunya nzoka mose nzoka ziri kunya byatumanya ngo narabaye nzoka ndaburiza Ose una gura fetwa na dia. Oya rekare. Ni baho wa mwana. Reka mama za baseze. Okay, mama. Murakatse. Turatashe. Nero ni muhande muzena. Nano era turamubonye. Turaganiriye. Nakoze rwose. Kwakira. Turaganiriye gutamu. Simwambe nyemere ko turi bujyane mu santere aho baba kambona ko turi na bungu b'ikigali. Ushaka ko abahungu bakunda. Ndashaka abahungu b'inaha. None ko ndi kumwe nawe. None ntushaka ko abagutwara. Oya, ndashaka abahungu b'inaha. Abantu b'ikigali ko nzi ko. Bino gutembera. Abantu hariya mu soko. Abahungu b'inaha urabizi ko ndego bavaho naragumye. Ndashaka ko nira babona ko ndi kumwe n'abasore b'abakobwa. Kandi ndashaka no kugenda mu modoka ngo batamu. Bare ni munjanira umwana rwose. Turamugarura. Reka magende imbere abone ko turi kumwe. Nta kibazo reka musubire. Eh mani barinde. Yego makoze nabe. Eh musagaruke. Reba abahungu batangiye kubireba ko ndi kumwe na bungu w'ikigali. None se ushiri ikintu ushaka kubaza misi. Yego shimira. Kanzu tubizi. Ndagusubiza kubizi. Se ko nashaka kumenya ese. Mfata ute untekereza iki nyine ibintu mwibyo kugira ngo ne kugumya ndaho ngaho nasi kijya mbere ndaho ngaho nasi agashiri kandi umura mu muri banze bikubitse mu bintu bimwe nakwemereye nagiye bimwe mbikubitse wowe nawe wari umuri gahundi hari ibintu ndi gushaka kubanza gukura mu nzira shebe ibigize ndashaka gusozanya na Nicole Fresh. Nanizi isaha muracyakururana? Banza ndakubajije. Nanizi isaha muracyakururana? Hari ibyo nshaka gusozanya nawe. Nibirisa nshaka gusozanya. Uriya mukobwa hari ibintu twari twaragezeho byinshi tugenda tubikora mu ibanga mu ibanga. Noneho ndimo ndashaka kugira ngo ndangizanye nawe. Nimara kurangizanya nawe Fresh ni vuba ntibizatinda. Noneho ubundi uhita umanuka Chere, uko mbona abakobwa bari hanze hano bose basa nk'ibi bibara. Bameze nabi ko mbona nzashiduka, eh? Nta kintu gisigara. Tuza sweetheart. Reka nkubwire. Ni jye wifatira icyemezo. Oh yeah, I just want to promise. I promise you to love you. Kandi nkuko nabikubwiye n'urundi gusubira. Tuza nagukunzaho intambara duciyemo zose urazi zo rwanda na Nicole mugira ngo ntabwo nabwe muke wowe tuza nanjye ziriya gahunda oya no izi mpamvu tumye mbikubaza ejo bundi turi murabizi one je musazi Nicole je tumwereka ko ari we the first lady urabyibuka ese buriya wabonaga yuko njyewe nta ari umuntu ngo kwitekereza kandi ubizi neza ko ari wowe wahumaga imbuto Erika, Shari, ubizi ko ndi married? Uri married? Urabizi. Nicole rero na madamu ari hafi kuza. Nicole we rwose yabaye nk'uwacitse intege. Ubwo rero arabyina kwa. Yafiyansaye, madamu yaraje. Yivandi bi. Yafite uko managing abantu banjye. Rumeyisi ramuse. Nana bawe da abasiramu bemereye abagore batatu cyangwa babiri ubwo rero we tuza umutima wanjye uragukunda kandi nzi kujera abantu banjye si byo shenye ndagukunda cyane nakwiye niko ntamuheruka buriya nta kuntu namuhamagara akubwira nk'ibyo akazi buriya ntiyahe umva yamvugisha yishimye rwose kuko duherukana namubwiye ibyo akazi numva nawe arabifiringa aragashaka so ashaka ko numuhamagara kabisa magare kabisa ugishe se muheruka muri ka gahunda duhure tubonane ubundi nawe ndabizi arazi ya ya yes da queen oh wa kabosi ni wowe oh ni kabosi eh ya ni kabosi
Okay. Igihe duherukana nenda kubwiye ibigendanye n'akazi so nta kuntu se washaka kuntu waza tukaganira tukabinononsura neza ukazana ka CV kawe. Ya CV yange ndayifite. Ya naza nta kibazo. Ya wansaba kuri diplomate handi twahuye. So numva nacyo byaba bitwaye tukaganira rwose ubundi kamara ku CV nta gutegurira akazi ko karahari kandi nange ndagukeneye. Nta kibazo nge CV yange ndayifite ndaje tubonane. Good, good. Sawa sati, nao mukanya. Okay, okay. Makuru, bosi wa bosi bosi. Amahu, makuru. Mwesu nyeshi. Makuru jino kumuku jendesha makuru. Kuri nyosia jagasani. No, ni gucya nyine ubibona. Ari kumaze gucya ko nyine. Nabona ko nyine nta kazi kese. Ah, umugore wanjye yaragukeshe. Yarangisha ko no kuvaga n'imyaka nyine. Ndaje nyine urakona. Cyangwa ndi depite nyine. Eh. Urabibona kagashati kare na no guturika. Ariko se gahunda zanjye zari zigeze. Gahunda za. Tuzi ibyo twavuganye na rwanda. Urabona ukuru bimeze. Uriya gubara bakoga. Uriya gukoga n'ura mabuye uwanjye. Bose bari baranyemereye telefone. Telefone bose kugira ngo nyine umwe akamwe ngo amakuru nge mbashakira nge mbashakishiriza nyine mbaha amakuru. Undi nawe akamwe ati telefone ndayikwemereye neza. None ndatenararebye akumva nari ngo ubwo mu makuru bakubwiye kuzajya ubashakira ntabwo bakubonye kuzajya ure? Ntabwo ari kukureka reka da. Eh? Jewe? Mungu wa mtumye kuhu. Ah, hugo na mwogo kumuhoni. Kani mbuna wabi bosi wa bosi rose. Bara na tabashi ingu ukama. Na tabire basi ni yuma yimi tuku kuno. No, leku Tanzani ya makuru meze. Leka mwogi. Ayiko mbabona urina wabi bosi wa bosi rose. Mwogo mbuna wa zahura ni modoka. Na kugulila na moto. Na tobis. Na tobis. Ukaja tena prosuzi kwa andi ya. Chan. Iyo kunye. Reka mwere kere. Byaje kubinyamo pe. Niye kuba kurigiza. None se wanza ni amakuru na mfutimo kuri ya mukobwa. Ura mukobwa? Ariko ariko rero aka kuzanira. Ura mucumvuye. Umva. Sa kwisubira ariko ubu. Urabona nshobora gufata umwanya wo kubana wambira ikintu byinshi. Hajifata nkaje nkaje nkakibira nikora. Umva rero mubwire ka boss. Namwe. Ntuzongere kumerekeza ngigaru se gutanzigaru nangiye gushwana utararenga n'umutaruri mwese ikibazo ni kiye kandi uye ngomba kwigarura kuko ndi ntago ndi ntago ndi ugukya kama bashobora kuzancinya umukano runo ni njye kuzanye none utangiye nguzigarura nzi gabo no se sinamwe simaze kukujyana mu ngagire abakobwa saba si babiri uko bizo byagenda ko uzafata umwe nangiye cyakoze ibyangu ibyangu byemere nuko nibishoboka ngufata ngufuzafata umwe nanye mfata undi none si babiri bari abakobwa ari babiri bose nabangi kabusa nibishoboka niba ari ukoro utangira bizana ntago nakwemera nta numwe naguha niba kuzanye nta numwe naguha mu bari abakobwa nabangi ndabizambya nutabyemera ndabizambya ntago ari blague nuko bimeze urabizambya ndabizambya nyine ntacyo basi ufate wa undi wira hepfunye nsigaranye ntacyo bitwaye cyangombwa nuko ufata umwe nkafata undi naho ubundi ariko se wabanditse wantaje kuba kure ashobora kuba yaza neza utanye kwinyesebura utanye gukora gahunda na kari muri uko tuba aho kashaka na uruhare rwo nubwa mbere se ni ku buryo natangira gukora ku bintu ngatanga na kuvamo nka bivuga ugira iminsi ihora ihindagurika hari igihe yaza noneho yirekuye neza nk'uko ataratuwe ariko baba batandukanye akazi y'isesu agakubwira ati mva rero feri banjye njyewe feri banjye uriya mukozi ati buriya akubwiye nakira kugeza batangira ukicumuza duhina amaga ndabyumva uyu munsi turi ku cyumweru kuri gashyenda turi ku cyumweru ku itariki mirongo itatu niba ari zirindwi z'ukwa munani mutaje muri gashenda ndavuga amagambo make ndahari ko kuvuga ngo umunsi ni ku cyumweru utazambara nibigera ku wa kane nta makuru urambye ntacyo muzongera kukubwira kuko remada koro ufite gahunda zo kuzamukorera utuntu ariko niba wowe rwose umpa amakuru si byo
ubwo sinagarama uzaguha makuru sizaguha amaguru yaje amakuru amakuru eh akurura akurura na kuburyo cyane ko byose nime kandi kuragwa uri mukaba eh ndabyo kako nakwemereye ko nzakugira muri gahunda ya bamu byarawe mu kazi eh wa wundi wa wundi boss nabuze yagaro ye kubivuvura ariko abagore batatu ufite ushaka kwiyongeza uwaka none se ushinzwe ibarura ko mwagiye munyurwa n'abagore koko none se ushaka babiri cyari uziko wigize mwami muswati neza neza abagore bose nabo umwamire ushaka abagore bane nyamara nute kambanze nitoranyiriza uwanjye nzafa ibyo nkubwira ahubwo bose ndabafata babe batanu none abe bangahe abe batanu ikuzikomeze kumaze kwigira mwami muswati neza abagore nabo umwami kibazo ni kiyese abagore bose nabawe deka wowe itonde mbanze nitire mwo nzafata na ufatune none utangiye ibyo gucagura rero none unsi gomba gucagura nyine nka gusigira ninge wabakweretse none utagira ngane biso verite ngane kenge usindikaho wacha bana wacha nitwe mutoni wa Josiane muzima busanzwe abantu benshi babantu benshi bandi bakunda kunyita Jojo muri filime utumwa bugufi nitwa Esther yo nitwa Irakoze Pink muzima busanzwe nabanyitwa Mishu ubutumwa bugufi muraho nitwa Umubyeyi Grace mu butumwa bugufi nitwa Kwimba muraho muzima busanzwe nitwa Imbabazi Godance muri filime Nyina nitwa Nicole ciao yo I'm Vidi Frank ubutumwa bugufi Nyina nitwa Vidi hello everyone I'm calling Ivan Philippe. In a short message, I'm Kabos. Keep watching Wanaba Palace TV. Ciao. Hi, Haj. Nitwa Nambara Tito, mubutumwa bugufi na nitwa Savio, man. Peace. Muraho. Amazina yanjye ni Justine, mubutumwa bugufi namo nitwa Kate. Ciao, ciao. Nitwa Mamisho. Amazina yanjye nkoresha muri filime ubutumwa Filipa Nessa. Ciao.